kurubona bitumvikana inyati twarirukanye zanze kugenda twabasabye ngo mutange ibya 10 kugira ngo zigende zanze kugenda kandi murahembwa amadeni ni yose mwicare mukore gestion y'urugo rwa iyo niyo reparation ya breach ya abantu kutuheza mu masenge hari abandi bakeneye gusenga ndabizi ko naho bikeneye ariko hari ibintu bimwe tutagomba gusengera urumukobwa urasuzugura abantu bose urasuzugura kandi ukeneye kurongorwa turasenga ngo imivu mikuveho yaragiye ariko ntituzi niba ikiriho niba itariho uko nawe witwara n'uso ugenda wambaye ubusa mu muhanda bazakufata nk'indaya ambara neza niba ukeneye kurongorwa wisige neza wifate neza uvuge neza use n'umukobwa nyine ugiye kurongorwa ariko apana ugenda uhenye mu muhanda use ukuntu warangiza ngo nimusengere naragumi wagumiwe gute ni nta eregana umugabo wese akunda uwasambanye ariko usa nawe nta murongoro ugomba wewe wenyine tuzahagarara mu cyuho yego haza abo kugusaba ariko bwo kurongora hari ibyo ugomba nawe gukosora nabakobwa nuko nabahungu nuko uri umusonga rero wirwambaye amabishu mu mugi anwingira akubita hari warangiza ugashaka kurongora uzarongora ute nta kazugira wirugugenda uri umusonga rero namasheneta mu gurumete yuzuye umutwe ni josi ano ninde uzagukunda nta mugore ukunda uburegeye ubuntu buregarega mu muhanda umugore akunda umugabo ukora donc tuzagusengera yego abakobwa bakumve kandi bagukunda ariko umuntu wakwirirwa agenda n'amaparfait mu muhanda no No, umuhungu umugore ashobora gukunda wirirwa yikorera makara ukunda wambaye amazahabu mu mugi kandi yo gutira niyo mba bwiza ukuri turasenga twarabasenge ariko niki kitagenda twahagaze mu cyu igiye kirageze ngo musa nibyo ya ni musa nibyo uwo mureke kuturushye mureke namwe kwirushya ibyumba by'amasengesho warahinduye karuruma urahindura urya nyamyumba urahindura zamuka gisagara none ugeze ka gitumba ntacyo uzabona icara uvuge iki cyuho ni kinini umuntu agisanate samasengesho azagisana gusa hari igihe amasengesho yakoze abantu bagara mu cyuho ndi waba icyo ugomba kuba imodoka ntizakugonga inzara ndiyakwica abantu ntibagukureho igikundiro ariko nene nawe ushakisha uburyo bwo kubana n'abantu ubwira akaririmbo kabi abahungu bajya bukureba bose uba wababwiye nabi ugira ijisho ribi umuhungu wese ukurebye uramureba nabi umukobwa ukurebye hindura ijisho ryawe niba ushaka kubaka hindura imvugo yawe bana n'abandi reka gusuzugura abantu bose b'umuntu